jewe ubwanje sinzi n'ikintu sabe yankorera urumva kuburyo ki naze nkavuga nkanabivuga abaye yanagikoze keretse wenda yanyiciye nk'umuntu agapfa wenda aho ho sinakwihangana ariko nkurikije uko sabe azwi nyine ari umuntu w'icyitegererezo ari umuntu nyine ufasha ari umuntu sinzi uko navuga sabe ari umuntu nyine abantu bose baba bahanze amaso niki yatunze mugabo wawe yasambanye na runtaka urumva tuvugisha ukuri umva nano kuri kamera umva wahita nitwamenya naho nyuze urumva umva ni ibintu bibabaza urumva ni ibintu ushaka kumva mu matwi yawe ku buryo ki kubyakira ni ikibazo gikomeye ibyo byose ntabwo uba ugomba kubitekereza ubundi umuntu uri professionnel wakagombye gukina scene zose baguhaye ariko nta none ntabwo wabura scene kugora nk'umuntu ye rero scene ngora cyane bakunzi banjye scene yo kubona abashogamani ndabashuhuje rwose nazanye n'undi muntu nyicaye iruhande muramuzi nzi ko mumukunda cyane anti nyambo bite isaba meze neza umva ibwira abadukurikiye rero dutangire ikiganiro mbanza kubasuhuza mwese abantu benshi banzi nka anti nyambo ariko amazina yanjye ni Kagoyire Rebecca ariko hano kuri Saint Artificial Rwanda nzankoresha anti Rebecca anti Rebecca nkaba n'umukinnyi wa sinema nyarwanda cyane cyane Denise nyine namenyekanyeho cyane umukazana mu biye mama ni Vanessa ya Nyatanyi Gareo nawe byakubaho ya Denis yes ni nyinshi cyane ariko izo ngizo nizo namenyekanyeho cyane nkaba nifuje kubana namwe aho mudukurikiye muri hose aho muherereye hose kivuje ko ana niyo waba utameze neza bihangane biramera neza biramera neza umva turabakunda murabona ko njye na Rebecca tugiye kujya tubaha ibiganiro umunsi wundi gayi nitegereje nanjye na sentire kuko tukabategura ibyiza byinshi tukabakora amafaranga cyane amafaranga azakora bwa mbere kuko hazashya tubaho ubuhamya ibiganiro bitandukanye n'udusere dutoya twafasha abantu cyane siporo umva hano tuzaraza niba na siporo gayi kuri uwo araho wabaye nyine ni muri gutya umva Rebecca abamuzi murabizi ko ari umwakiteri mwiza bebe ndakwemera kuri umva gusa abantu benshi batwongera amahane kubera amasene nkunda gukina yego ariko ntabwo ari komeza ahubwo ndi umuntu ukunda guseka cyane umva shaka abantu mukanyange ndi umwana mwiza umva nk'ahantu ugiye nabonye uri gukina ufite amahane hariya umukazana mu umva uba ufite amahane umva ibyo byanteye ubwana avuga ngira n'amatsiko yo kumenya uyu muntu kuki aba afite amahane umva ariko nyine niko biba byanditse kandi ugomba gukina uko byanditse ahubwo jye buriya hari asimbura amahane cyane ahubwo amahane cyane yagera kwa Gayire muri Vanessa hari se nimwigeze gukina numva irambabaje nabwiye Gayire ngo niba ushaka kujya ku ishuri uragenda zure nyina gaza mpe mine gifari yese ni gayi nabaye kimwe nabaye ndangije daturika ndarira umva abantu nange narahumvise umva abantu nange narahumvise hari abantu ngo bari kiri bitwa mbuto ndarira barakatenga ngo barakomeza ariko ntabwo ariko tumeze niko biba biteguye nyine ese buriya nka buriya baguhaye sene nta sene nyine baguha nawe ukumva irakugoye nyine ukumva ni ibintu bikomeye sene baguha yose uyisangamo ubundi umuntu uri professionnel wakagombye gukina scene zose baguhaye ariko nta none ntabwo wabura scene kugora nk'umuntu ye rero scene ngora cyane bakunzi banjye scene yo kubona abashogamani ndabashuhuje rwose scene rato kwa kaka kaga scene dushi imyaka akaruka umva ubona nyine ari big deal cyane umva sha biba bigoye nyine nanjye nikubona nakubonye muri The Message nza no kugukurikirana muri Vanessa sha umva nari nzi ko uri umuntu mubi ako duhuye umva mwanumye naho bihuriye mwanu we bihuriye uko umuntu akira n'ukuntu ateye nk'uko nanjye kera ntacyo na sinema numvaga intare y'ingoro numvaga ari umugome ariko ni ukuri mama Esperance ni umwana mwiza n'ubu kristo aranasenga
Guys, yana yumva ko ndi mu Kristo. Rwo biti nabiriya nakazi. Nakazi wajya amenya kare akazi nyine. Hanyuma se nawe hari scene wakije kuri nawe byakubaho. Uri bari kugu bari ku uri kuntwara umugabo. Cyane cyo guteretana. Ehe, rwagabi. Ya scene arango umva iriya scene. Ah, nyine urumva njye nkunda ibintu by'amafilimi. So umva ndabikunda kandi niyo wa scene yo kugira gute umva nayikora iriya sene narayikinye ariko nyine numvaga nyine bigoye ariko nyine ndagerageza kubera iki kubera gukunda nyine gukunda filimi iyo ubikunda urabikora ko ushaka niko gushobora nibyo ahubwo umva abantu mwese mukunda filimi mukunda gukina filimi nyarwanda nyine na Rebecca turashaka kuzabategurira filime abantu mufite impano zitandukanye mukazajya muza mukigaragaza ya tukareba ko hari ikintu hari icyo twageraho tugomba gufatikanya tukareba ko hari icyo twakora tuzamurane kandi byose bizaza bivuze ngo baradusengera Imana ducire inzira duhe amafaranga umva cyane kuko turi gutegura ko tuzaba filime kandi nziza Nino banyarwanda bajya bavuga ngo dukina teatre oya mbona ko filime nyarwanda ariko bishimishije sigeze sobanutse cyane none uko da filime turi gutegura tuzabaha imyaka ingahe nago tubizi ariko biri hafi ntabwo bizashu ndabura tuye umva ntabwo bizatinda tuzabagezaho byinshi byiza bitandukanye harimo iby'amafilime abantu mufite impano mwe mwitegura harimo ibintu by'amasiporo umva mujye munatwandikira tuzajya dusura amakapo ibintu by'amakapo guteka mujye mutwandikira mutubwire muduhe n'inyunganizi abana bo ku muhanda tujye mu cyaro gusura abantu tujye ubuzima babayemo ikindi kandi senti twabwira abantu murimo minsi abantu bakeneye kwishima mu minsi ya nyuma barubona abantu nyine babaje twe tuje kubamarira gayo kwebundu kwaje kwabira abantu bari babasetsa buri munsi buri munsi mba Rebecca hano mba nanjye murabona ko mba nasetse natwe natembagaye ariko guseka ni ubuzima bituma n'umudasaza vuba ni ubuzima ndabizi ko ari ubuzima bebe ni byinshi tuzaha abakunzi bacu tuzabategurira ibintu byinshi byiza ariko turanabibutsa gukora subscribe tunasharinga kugira ngo ibyo byose ntabwo tuzabigeraho mutadufashije mudufashe mudukorere subscribe like share na comment bize mutubabarire mudusupportinge tubaze tubafite ibintu byinshi byiza cyane ubwo no guca mu ijambo urabona abakunzi niyo maboko dukoze dufite bataduhaye izo za share za comment za like nta namwe twagera guys je barasabye nimutubabarire nuko ibyo bintu uba utubabarire kuko ni mu bacu si byo sa bebe hari akantu numva ko twavuga nshaka kukubaza sinzi nimba wowe warabibonye ntushaka kuba kare nka topiki y'uyu munsi topiki y'uyu munsi yari kubibwira no kubabwira nyine ibintu tugiye kujya tubategurira hano kuri Cynthia TV Show Rwanda ariko hari ibintu bimaze iminsi biri gusirikira hanze sabe kumva sabe na kirara umva byasirikiriye sinzi nimba hari ikintu waba warabibonye urakoze cyane rero ibintu bya Sabe na Kala njye narabyumvise ndanabibona kuko kuri media nibyo bintu biriho cyane ariko njyewe uko nabyumvise nuko mbibona iyo nitegereje muri ibintu bidasobanutse hari ukuntu story zo ku mihanda ukabona inasobanutse ariko iriya ntabwo inasobanutse kuko impamvu njye nkabona ntabwo isobanutse hari ukuntu nyine umuntu avuga ikibazo kumva n'ikibazo cyumvikana biriya ni ibintu ubona bigiye birimo niba ntabwo bakata myinshi ariko nubwo nkibaza mu mutima ni nkavuga ngo mbese tuvuge urugero niba bagira turi kuri media tukagirana ikibazo sense ni ngombwa ngo tuze tujye ku mihanda abantu batwote kuki tutakicara nkuko niba twagiye gukorana ikiganiro byo nawe urabona twiyi channel yawe nkaza kuri channel yawe tukaganira turakwaje kuvugana ho mbere kubera iki niba tutagirana ikibazo ngo twicare ahantu aho twatangiye cyagiye mbere yuko tuza kuri kamera tuganire ikibazo cyacu tugikemure ni cyangwa umvire mu buzima nanjye umvire mu buzima ariko tutagiye hariya bikwandagazanye imiryango ijye hanze imiryango umva
nabo abantu benshi bagiye babiteraho comment bavuga ibintu byinshi bitandukanye bavuga Sabe bavuga Clara numvise we hari n'ikiganiro nakurikiye anabivuga gutya nyine bizavye avuga ukuntu byagenze kuki abanyarwanda kazi cyangwa abamama b'u Rwanda no kubera iki tutatiyuba ntago navuga ngo yenda kutiyubaha njye kintu mbibona ukuntu mbibona amusori wenda umuntu ubyumva kubivuza ukuntu njye mbura biterwa n'ishyari ndi byose tutirengeje Sabe ni umuntu ugeze ku rwego rushimishije mu Rwanda kuko niba umuntu agiye kugira Sabe zigera kuri miliyoni bagiye ku rwego rushimishije njye mbona kiri ari nk'ikintu cyaje kugira ngo bamuture hasi nyine azime ariko ikintu nabwira abantu ni ukuri iyo waje kuri iyo mihanda ari Imana yazanye nawe murakomezanye ariko iyo wizanye n'ubundi ibyo wakora byose uraceceka oya reba Sabe reba abantu bose Sabe yafashije reba Kanimba reba Mama Mike hari ka kana waje mama wawe ipanduba ni benshi Sabe yafashije abantu benshi wowe ni bake nyine abantu hafi ya bose tuvugishije ukuri baba YouTube erega reka nkubwire Sabe yakoze Ariko turahuye muzikosa ni ngombwa ngo nyandagaze se nganiriza n'umunyarwanda nk'abana twese b'abanyarwanda unganiriza umbwire ngo kuko tuba tuvuga ururimi rimwe tuba twumvikana umbwire ati gira gutya na gutya kana buriya iyo ushize iyo wicaye ukicara wenda ufite ayo makuru ya Sabe reka tubyemere Sabe mufite amakuru ahagije yese nibyo uvuga ni ukuri reka twemere ko ari ukuri ariko uko kuri ni ngombwa ngo ukuri kose uzu gushyira hanze ukubwira abantu Sabe akurikirwa n'abantu benshi akurikirwa n'abantu benshi urumva afite umudamu afite umuryango afite nyina afite ba sekuru na ba sekuru afite umuryango muri rusange kandi mugari nimba yarakoze biriya bintu iriya niyo bityo cyari igisubizo cyo kuza kubivuga nimba ari nabyo aho nahita nkubaza wowe byari ikibazo tuvuge n'umuntu wawe mwari muze ariko mba muri inshuti umugabo wawe yasambanye na runtaka urumva tuvugisha ukuri umva na hano kuri kamera umva wahita ntitwamenya n'aho unyuze urumva umva ni ibintu bibabaza urumva ni ibintu ushaka kumva mu matwi yawe ku buryo ki kubyakira ni ikibazo gikomeye ibyo byose ntabwo uba ugomba kubitekereza uri umudamu twese tuba tura niyo waba uri n'umugabo uzumva iyo bavuze ngo umugore wawe cyangwa se umugabo wawe ukumva hari akantu nyine ko kuguca inyuma n'iki ntabwo uzabyakira neza kamera yangira eko kamera sound Pati dukomeze ntabwo ibyo bintu uzabyakira neza bizakubabaza kuki wowe nimba ibyo bintu ugiye kubikora nimba koko ufite n'amakuru ahagije ufite proof y'ibigaragara ni ukubera iki utabanza ngo utekereze kuri ibyo bintu ukihutira kuvuga ni ukuvuga ngo umuntu reka mbivuge ndeba muri kamera ikintu cyaba cyiza ni uko umuntu yabanza agatekereza kabiri kuvuga ngo mbese ikintu ngiye gukora kiragira ingaruka imeze gute muri sosiyete kiragira ingaruka imeze gute mu muryango kandi ukumva ko mbese iki kintu ugiye umuntu akinkoreye guys namera gute ibyo bintu iyo ubasha kubyumva nawe ibintu ugakora ikintu kimeze gute Sabe wihangane oya biriya bintu biriya kandi ntabwo turi gufana ntabwo turi kuvuga ngo turi kuri kote ya Sabe cyangwa ya Clara twebwe turi kuganira tuvuga nyine ibintu biri gusirikira kuri social media nta kindi turi kuvugaho ni ibyo ngibyo mujye mwibuka ko turi abanyarwanda tugomba kugira ubuhanga ari musaza wawe yakoze ikintu akira wamwandagaza hari ibintu byinshi twakora tukabona amafaranga cyane atari kumva ngo wenda ngiye kubivuga senti kugira ngo menyekane ari umusitari
wa mugari ushobora gufata kamera yawe ukagenda tuvuge ngo kaba gitumbo wenda mu rugero nka kiramana ya yewe ngo kaba gitumbo wenda muri set n'ahantu iri ya trendinga ya kandi ukora bihari ariko utandagaje umuntu sha niyo yaba yarabikoze ntago turi ku ruhande rwa Sabe cyangwa ngo tube ku ruhande rwa kwebwe turi kuvuga nyine uko tubyumva kuki abanyarwanda twataye ubunyarwanda nta rukundo kubera iki sinzi impamvu negeze kubona ikiganiro mugwiza kuri mugwiza nawe ni umu YouTuber yarari kuvuga nyine avuga kuri ibi bintu bya Sabe na Clara avuga ati kubera iki muri gukora ibi bintu mushaka kwandarika abantu buriya ni umuntu urebwa n'abantu ni umuntu ukurikirwa kubera iki mutakora ibindi bintu hari uburyo ki wakorera amafaranga utandagaje umuntu wateka wakora izo siporo nk'uko twababwiye ko tuzajya tubazaniramo na siporo ikindi kintu kibera de senti yuko ikintu nka kiriya niyo ni hari ikintu gihe kimbabaza mu buzima kuba umuntu ashobora kundi ukagenda namwitukishije ubwo nakomeje z'abantu batuka Clara ni benshi rero nko kuba uri umumama mwiza kuriya umuntu akaza akiyadaza akavuga nabo bantu nabo turabagaya ugatinya ukavuga ngo umuntu muri inda y'umugore kandi mutara asambara nibyo tuza kuvuga tujye twirinda kurengera Clara yego bashobora kuba baraguhemukiye kuko cyangwa bikagenda kuriya ariko ubu tuza iminsi ibintu bihereza igihe igihe kizabikemura kizabikemura yesi ndabyemera rebe kizabikemura ariko se nawe ni ngombwa ko nawe hari ahantu yakoze mu ikosa bya bintu byo kuvuga umuntu rwose ntakubeshye ntabwo njya mbanatse ariko nanone tutirengagije yuko ntabwo twese abantu twakira ibintu kimwe senti ntarashobora kuba yaravuze ngo yarabanje kwihangana niba ari ukwezi barabise mbizi kwihangana byaramunaniye akumva ko iyo ari solusiyo kugira ngo hari umwe wigeze kumbwira ngo atajya kugira ngo unezeze mbabare njye nakubabaza njye nkishima niyo nicyo kintu yashatse gukora urebye ariko ntabwo byagakwiye nk'umunyarwandakazi urihangana niba unarenga Imana ikazakurenganura ari nayo mpamvu ushatse kubwira abantu nyine ngo abantu ngo basenyeye ingo ubundi rwiza ko zari zubatsera ahubwo hari n'umusaza ngo agiye aravuga ati Clara ni uriya ndamuzi naramurongoraga ikibi nyine aravuga ikibazo cyo kuri ino mihanda iyo umuntu abura akazi gatuma aramwamuca akawe bamuvuga uko ari n'uko atari iyi cyane barahimba barabutwikira ku muntu pe mushaka kuzamuka mbega senti niba navuze kuzazamuka utanavuze n'abantu ariko hari abantu baza bashaka gutwikira ku bantu babateka nzamuke kuri ino sitori akaza akandagaza abantu ku muhanda oya pe ntabwo bikwiriye abanyarwandakazi ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye ni ukuri hari uburyo bwinshi cyane twabwira abanyarwanda ibyiza atari ukuvuga ngo tugiye kwandagaza Sabe hanyuma tubone views twahinga muri filime turi gukora yitwa ibanga ya iriya filime iriya filime ntabwo yagiye hari byinshi twakora reba nk'iriya filime narayibonye umva nakunze sitori yayo kandi noneho umva ukuntu muyikina noneho umva hari ukuntu hari ko usigaye yitwa mama niyori mama kiramani kiramani yitwa niyori yo yitwa tereza ubu rero byo yitwa mama niyori murimo muratinga neza ibyo byose ni uburyo bwo gushakamo viyu ariko utagiye kwandagaza umuntu utagiye gushyira umuntu hanze Sabe afite umuryango afite abana natwe twese Sabe ni umuntu tureberaho yafashije umuryango mugari w'abanyarwanda iyo ugiye kuriya ukavuga ngo ugiye kwandagaza Sabe uba wishe abantu benshi uba wangije imitwe y'abantu benshi hari
byinshi cyane uba wanze aho ngaho n'ubundi umuntu ukunda umuntu iyo ukunda umuntu cyangwa uvugaho cyose yakunze ukamukunda ubundi ubundi abakunzi basabye baracyamura inyuma n'abakunzi bakaraba muri inyuma n'abafana rero bari inyuma babwira hehehe kukomenti hehehe guys ejo bundi kitavuze akantu bari barese ngo kuvuga abantu mu mazina aravuga ngo umuntu aragushuka akayani ka comment agushuka na ugakekera ariko igiye mageragere na muri mu guza kugusura oya ese numva ko kanari umva ntago babeshe umva ntago babeshe ninde se waza kugusura nina ragushuka kakuvuga ibitavugikwa ugakora ibidakorekwa sibyo umva niyo na bivuze tugitangira n'ikiganiro niyo waba ufite amakuru ari nawe mwana byamanye nta mpamvu yo kuza gushyira umuntu hanze hariya ni kuri social media abakurikiranwa n'abantu benshi hari byiza yakoze twavuga sibyo hari byiza hari abantu yafashije twavuga ese kuki tutaraza ngo tuvuge ngo Sabe yafashije uyu muntu buriya iriya niyo nuze yari hari nicyo kintu gikomeye muri ubu buzima bw'abanyarwanda yaba yaravuze ufite senti ngiye ukuntu mbibona urabona Sabe afite wenda ahakorera reka twitesti cyangwa tuvuge jarte ntabwo Sabe yicara gutya ngo yitara tuza avuge tugiye ngiye guhamagara Rebecca muhe ikiganiro yego cyangwa ndi umustaruzwe abenshi nabo baba bamwihamagaye ya muri guha agaciro neza yakugiriye muri guha agaciro ko yakuzamuye niyo mpamvu uzasanga akenshi umuntu nyine ahinduka mubi kubera abantu kubera Sabe ushobora nko kumubwira ati Sabe wampaye ikiganiro nabwira we kubera iki ari kuhita ateza ngo uko abantu bose yafashije uri kumuhandagaza niyo mpamvu baca umugabo bakavuga ngo ingwe ntiyari izi gufata ku gakano yarabyigishije umva ni ukuri abantu mwese niyo mwana kubwiraga n'umwana wa Eliane ngo ararwaye kanseri guys aha ya uribuka biriya bintu ntabwo ari wowe wenyine hari n'undi hari n'undi kuki ataje ngo avuge ngo Sabe ngo yakoze ngo yafashije runaka yarangiza erega twese turi abantu umva nawe wabivuze urumva nawe wabivuze nawe wagwa mu ikosa twese twambaye umuntu namarayikubaho nawe utugiye kukugenzura hari akantu twagusangaho hari akantu twagusangaho niyo mpamvu ntabwo kwihutira kuvuga ikibi cy'umuntu ntago aba ari sawa kuki ariko abantu twihutira kuvuga ikiba umuntu aba yumva karara bino bintu yabitewe n'umubabaro abiterwa n'uburakari ariko hari uburiza kunganiza akantu kaba kuri n'akantu gasanzwe arahangu ati ntugafate umwanzuro ubabaye hari igihe uwo mwanzuro uguta ahantu utabasha kwikura ari yo mpamvu tubwira abantu nijya kugira akantu akamukora ujye ubanza ukore ubushishozi ariko jyewe inama natagaye nakubaje wowe kubyumvira nanjye reka mvuge verisiyo yanjye jyewe iyo mbona ntashoboye kubana nawe nk'uko wabivuze nari ndaceceka noneho ndaceceka mu buzima bwanjye cyane ariko jyewe umugisha ngira ntabwo ndapfa kwimena inda burya oya ari ikintu mbwira senti muriya nakibwira n'uyu mukameramani sinjya mvuga amabanga yanjye ngo mbe nabwo umuntu ibanga ryanjye rimwe ry'imbere kubera iki kuva kera kose umuntu ni umuntu umuntu ni umuntu ya umuntu ni umuntu arenda kugera ku musozi wo kuvuga ku bijura bya Sabe rero twagira Sabe ngo yihangane kandi mwakora nawe uri guterwa imijugujugu yihangane sha bose n'ibihangane ariko urumva nimba mwese nimwe mubizi so birakwiye ko hari ariko bazana shakane baganire gusa buriya bebe biragoye biba bigoye njyese nta nubwo njya mbitekereza sinzi ikintu njyewe ubwanjye sinzi nk'ikintu Sabe yankorera urumva ku buryo ki naza nkavuga nkanabivuga abaye yanagikoze keretse wenda yaniciye nk'umuntu agapfa wenda hoho sinakwihangana ariko nkurikije uko Sabe azwi nyine ari umuntu w'icyitegererezo ari umuntu nyine ufasha ari umuntu sinzi uko navuga Sabe
ari umuntu nyine abantu bose baba bahanze amaso niki yatunze byo navugaga nyine nandi gusubiza inshuti zanjye nyine iyi mikoro yongoza bakavugiraho ibibonetse byose ntabwo byagakwiye ntabwo bikwiye ndumva iyo topic twayisubitira aha ngaha ariko tukabwira abantu bose bari kuvuga sisabe gusa na Clara hari n'abandi bari kuvuga batanu mu itangazamakuru aravuga ngo ni mwihangane umva ni bihangane kuko umuntu arakuvuga hari umuntu wagize kuri la story kuno muri ngize kumuvuga aravuga ngo umwana yagiye ngo ntagari umugabo rero yambaye cyo kuyamba ngenze rwo ngo abo tuzi nabo tutazi bihangane hejuru iyo miyaga yose iyo miraba yose uwiteka niwe mana niwe mana kandi uzagira niwe mana ariko nsoza kuri ibi bintu bya Sabe na Karara yes bihangane na Karara yihangane ariko Karara nimba koko ibyo yavuze koko ari ukuri ntabwo byari bikwiye ndumvise ibintu ntabwo bikwiye pe ni impamo y'Imana ya bintu ntabwo bikwiye ntabwo umuntu w'umubyeyi biriya ni ibintu nimba byaranabaye ni ibintu by'ibangarire ni ibintu biba mu ibanga nimba iryo banga wararyibiweho urumva nta mpamvu rwose biriya rwose ubundi ni uko nyine abantu tuba dushaka gusenya no kugira no gusenyagura biriya bintu ubundi wakabibonye ugahita ugira tukahita ubibika mu ugahita nyine umuntu yacimbwa n'abantu ngo ubite mu ndimbwa ntimwira ntabwo imwira aragera avuga ngo umureze aho wera ibijumba wera ibijumba kandi ko uzi ko ubara n'umuntu ubizi neza ko atagukunda ubizi neza mukaba mubura ukabwira hayi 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 ugatambuka kandi mukabana cyane ahubwo akenshi niba niyo umuntu abizi neza ko ubizi ko akwanga arakugirira nabi ya rero mwabitse mu nkuko akabyara kandi abanyarwanda kera twari imfura ngo tukakomeza ubufura bwacu sinzi ntabwo urahari urahari gupfura gupfura senti aho ngaho kwarwa umva hari ikiganiro numvishe Godfather yari ari gukorana n'abandi bantu aravuga ati kera abakobwa b'abanyarwanda babaga bari aho bari kugira ibisabo bari mu mbere ariko abakobwa b'iki gihe babaye hehe muri kino gihe nyine kubera n'iterambere ryaraje izi telefoni zinazo zirashukana mwa bantu ujya kumva ukumva tuvuga nk'urugero nk'ubugiye nkawe turandikirana dukora ama voice note ejo bundi twashwana agahorahomba ati zanjye ntabwo bikwiye byereka nkugure ushaka kugira ngo turatandukane neza mukura muri telefone yanjye nkagusiba umva wowe ni na mubi cyane byose simbaho kubera iki uzi ikintu wirinda ni iki cyatuma kuko buri wese afite konateri rero iyo ndakaye mvuga amagambo mabi nagusomera bukiye ariko ntabwo rero ngusomere gukomeretse nagusibye nsize ko abo bantu nta n'abo ngira ariko gayizi ntabwo bikwiye umukobwa yagiraga ibanga kuva kera umusore akagira ibanga ariko amwe na mwese nk'uko se ntituganire kuri ako kantu abahungu bo muri ino minsi ndabashuhusha basigaye baritwa n'abadamu abahungu bo muri ino bafite mu ngo ntabwo ari bose ariko ndakubwira ko umuhungu ari kuvuga ibintu mana yanjye akaba azi ahantu ngo ngororo byagiye mu kana akaba azi ngo watapu bandikiranye ibingibi ngo kana kaba atwite ibintu atwite ntabwo ibyo bikureba si rero ibi ngibi bya Karara nimba afite n'amakuru ubu wabona ari n'umutipe cyangwa undi muntu wamuhaye amakuru aho ngubu muri iyi minsi namwe turabaganiramwe ntabwo ari mwese ntabwo ari mwese shiti zari ikintu bita kwambarira ururimi gayizi ururimi ni rubi ni rubi ariko ubundi ubu guceceka biba byabananiye ngomba kuvuga ubwirwise n'abantu bakicecekeye mo ntarabitwaye njye umva sha reka nkubwire no kubeshya cyangwa se bino bintu bya Sabe na Clara byarambabaje umva byarambabaje birongera birambabaza birongera birambabaza ndibaze se nk'umugore wa Sabe njye nahise njya ku ruhande rw'umugore wa Sabe
urumva numva nyine numva numva nyine ukuntu ari ubyumve yafite kana kore comment oya niye haba nafite nanu urumva cyangwa guhamika urumva ati doruriya urumva cyangwa se bino ni ibiganiro urumva umwana wa Sabe azakura gasanga hanze urumva ariko ikintu kiriho ze yubana n'umuntu w'umunsi turangiza tunasoza kugira ngo nyine tujye no mu bindi tuba dufite n'ibintu byinshi tugomba gukora abantu tugomba kugira ibanga mureke tugire ibanga nyine mu filimi yacu yitwa ibanga sibundi agenda muri episode ya mbere tuye ku episode ya gatanu ibanga ajya wowe uri mama wa kiramanyi mama niyori mama niyori kiramanyi niyori afite impanga yitwa kiramani rero mu cyaro yitwa niyori wo mu mujyi yitwa kiramani ndetse nyambo noneho ari gukina we ari nyambo nyambo ari gukina ari mukuru wa jojo ari murumuna wa jojo ari murumuna wa jojo rero akaza mu cyaro nyine niyori akamukunda ahubwo se ko ari wahaye niyori aba wambaye n'ibintu by'ibikabutura ari kujya kuri pisine niyori ari niyori ari kiramani noneho ngo niyori yahawe ngo nyambo ngo turi kutuzamuka mu mubiri wose niyo mpamvu nkunda ibintu bya filimi ibintu bya filimi biraruhura hari amakontenti menshi menshi yo kuvugaho tutagiye gusenya umuntu uwo ari we wese yaba Sabe yaba n'undi hari n'undi murabizi hano ku ma social media nk'urugero nk'ukuntu bavuze nuze yago urumva murabona ko yago nyine kubera ibintu baba baravuze n'ibiki ntago agikora nyine n'umwana yaramuremeye umugati we azawurya n'ubundi uvuga ntuvuge reka senti buriya ntabwo abantu bari bamenya ahubwo ngiye kubabaza abantu gusenya yago ntabwo byabahagije mugiye kongeraho musenye na sa kandi ntabwo bari kubona ko iterambere ry'u Rwanda niba bari kujya hanze akajya muri Canada akajya muri Amerika bakoraho ibiganiro bakavuga ngo umunyarwanda yateze indege arahari reka Sabe natera imbere reka agatera imbere nanjye nateye imbere cyane reka nguhe urugero niba Sabe afite imodoka ahantu atuye akaba ari umuntu witwa senti utuye muri karitsiye akajya akunda ntazi gukodesha imodoka Sabe yaza Sabe azanjye twishimiye iterambere kandi tuvugishije ukuri mwese abantu bose baba yutube hafi ya bose umva impamo y'imana Sabe buri wese aranabikubwira arakubwira ati umva Sabe niwe wambanye muri iyi mihanda urumva ntabwo rero ibintu byo kwirirwa muza musenya abantu muvuga mugira gutegegege muvuga umva hari byinshi byo kuvuga no gukora kandi kubera senti yamutegereje ari gufana Sabe ni kubera gufana Sabe ntabwo uri kumuvugira uri kumufana cyane umva ariko Sabe ndamwemera ariko ntabwo ikintu gitangaje ntabwo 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 ahubwo ubutaha tukazabana zari indi sitori ishyushye ya moto umva nkubwire rebe tutarasoza nyine ni ukuri umva mugerageza abantu baba yutuba gusenya ni ukuri ibi bintu hari ahantu henshi twashakira viyuzi sibyo hari ni henshi twakreatinga sitori twakora iki twakwigisha abanyarwanda yewe hari ibintu byinshi byo kwigisha abanyarwanda twajya no gusura rega sitade nayo irenda kuza ubu ntukanabeho mu buzima bwawe wumva hari ibintu bibabara kubera wowe hari byinshi byo gukora bifuza kubabara arabibabaza abantu yesi hari byinshi twajya no gusura sitade warabimenye ko ugiye kuzura
ntanubwo nzi ko yumva iri hafi ni hasigaye nimba ari mirongo nka mirongo ngigeze kuri mirongo inani ku ijambo bari ukazagara umunsi umwe haba umupira wa rero rapide ko muri stade ubwo ntarajya ubundi se ufana iyihe kipe njyewe ufana rero ariko nta mukino wawe n'umwe nzi ufana rero cyangwa ariko nyine ariko ubu ngubu kubera ko namenye ko Rebecca afana rero ubwo njye ngiye gufana APR ho Rebecca wenda tuzifate dufana itsinda itsinda ntabwo nzi njyewe ufana rero ariko impamvu ufana rero mugabo adafana APR kandi ukabona ari kureba amacu ibereye n'ibyo bavuga ariko byose kajya kumva ukajya kubona ukabanazanye na radiyo ku ruhande cyangwa afunguye telefone wumva kugira ngo wumve nyine ukuntu bavuga ngewe radiyo ariko n'umuntu umwe ufana nkanjye yaje gufana ikipe utazi umukino umwe yikinamo cyangwa ntakubere ufana na maniyu oya njyewe mfana arisenali muri maniyu kandi indi mfana ni reyali madiride ahubwo dore ikipe njye duhuriyeho reyali tuyihuriyeho urumva ubwo nyine iyo reyali yakinnye aba ari sawa ariko iyo manisiti yakinnye wenda yakinnye nka arisenali ubwo aba ari umuriro mu rugo aba ari umuriro umwe avuga ntabwo ikiganiro tureka kurambira abakunzi bacu ubwo ndumva tutasonza njyewe ndababwira yuko mbakunda ariko wibuke ka kantu kababwiye umva sha ubwo ibintu bya sabu sinzi kubivuga subscribe share comment and like umva sha umva nimba mwadukunze kandi murabona ko tuzajya tubazanira ibintu byinshi byiza umva twagiye no mu mipira hose ibintu umva ni ukwisanzura ahangaha umva tuzajya tuzana n'amakupe mutubwire imwe umva banza wumve ibintu byo gukina umupira umunsi umwe ndi nko mu wa kabiri nigaga mu wa kabiri toko baza guteranya muri karase baza guteranya abakinnyi bari bukine nyine umupira w'abakobwa umva shana rimwe ndi kwiyumva fo urumva niba umva ndavuga ati ngezi gukina ndabizi no muri umva ndavuga koko ndavuga nanjye baranyandika ba nambanza serivisi ikintu cyashyize navuye muri uwo mukino sinibye nkora ku mupira nta kandi mpamvu ugishekeje umva igihaha umva nirukanze nirukanze umva nta na rimwe wayigeze ungeraho ntabwo umupira wigeze umva navuye mu kibuga nakoze ku mupira urumva nka umva nirukanse gusa nshaka iki mupira ntanawuzi aya dufite amagambo menshi kandi ni ukwishyura ngo urabona ko hari undi muntu kamera mwihangane ariko kwa mugo tuje kwambara irungu sibyo umva tuje kubamara irungu rero twumva aha byo numva twababwira ngo nakagaruka umva sha ariko umva ndumva tutasoza ni ukuri ndumva tutasoza biragoye iyo dutangiye ikiganiro uba wumva ari bigoranye ariko reka dusoze naho ubutaha kandi turagira ngo dusoze tunabibutsa gukora subscribe like comment subscribe na share umva mudukorere share umva turashaka kuri cyane dufiteho nimero ya telefone yawe batangiye ibitekerezo tubwire ngo ubutaha muzaduha akangaka tukababwira ngo bayi umva cyangwa umva bebe kamere umva bayi ariko ngewe ntabwo nabishakaga ariko murabona ko bebe kawe ndabona wenyine ashaka ko dusoza naho ubutaha tuje kubamara irungu nyine nta kindi mwebwe kugira ngo mujye mubona ukuntu tugira ni ukujya mukora subscribe na share na comment ntimubabaye ibyo bintu twari twabyibagiwe wambwiye ngo dusezere abantu umva